buri muntu afite role model wiwe afite nyine umuntu afata nk'icyitegererezo. So ngewe rero umuntu ndi buvuge wenda ntago byoroshye kumuvuga ariko uko umutima wanjye umutekereza nuko umukunda ndamuvuga kuko aramfasha cyane. Yitwa Israel Mbonyi. Ukiri aho ukiri kuri Mbonyi ubwo urahita uduhaho amasegonda y'akaririmbo ke kagufasha cyane ukiri aho ngaho k'amasegonda kugira ngo tugane ku musozo. Avuga ngo nukuri umutima wanjye urabyemeza gukunda ndagukunda ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye wankuye mu ivata ibyaha ubundi umwana wawe ushimwe. Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Franco Films TV ndagusuje uherereye hose waba uri mu Rwanda cyangwa uri ku mugabane w'Iburayi ndetse uri no kuri umugabane wa Afrika ndagusuje cyane ndetse nanakwifuriza ibihe byiza uherereye hose kandi nanakwibutsa gukora subscribe ukibyibuka kora subscribe kandi no ku kantu kameze nk'inzogera kari imandiye kugira ngo ujye ubasha kubona bimwe mu bitaramo cyangwa se mu biganiro tuzajya twaprodinga dore ko nayo basezeranyije kandi ko biri mu nzira. Ndagira ngo nkubwire ko noneho uyu munsi umurozi arapfa kabisa. Uyu munsi umurozi arapfa anabazaniye umunyempano nabazaniye umwana w'umunyempano. Simwise umwana kuko abantu bagiye bagira critique nyinshi ashaka kuzavuga ngo ndakwise umwana bagategeka kuzana critique menshi. Si umwana gusa ni umwana w'umusore uri mu rungano nk'urwanjye. Nta mugabo bavuga umugabo arivuga watangiye bwira bagukurikiye cyangwa se n'abazagukurikirana. Nitwa Mugisha Jackson ndo umunyeshuri ndo umuririmbyi nkunda kuririmba nyine nkunda kuramya Imana no kwihimbaza. So mfite imyaka 20 ndumva ari byo nabo mvuze. Umuntu uravuze ngo uri umuramyi cyangwa se uri umuririmbyi. Umuntu ashobora kumva ngo uri umuramyi cyangwa uri umuririmbyi se uririmba ku giti cyawe cyangwa se ufite ama ministeri barizwamo cyangwa se ufite cyangwa se ufite crew cyangwa ufite bande? Amarakoze nago ndatangira gukora umushinga wo kurimba ndi njyenyine ariko nabyo bizaza kuko umuntu agakenera kwaguka nyine mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo buri physical bw'umubiri. So ubu ndi gukora n'amagroup ndi mu magroup ndi muri Trinity Worship Center nsengera kwa Rutesere no nsengera ariko arandi magroup ngenda ndirimbamo nyine kuko Imana yaduhaye ntago yatubwiye ngo tuzigumishirize ahantu hamwe zigomba no kujya kugira abo zigira akamaro. So ni muri urwo rwego rero ubwo nsengera kwa Rutesere nawo ndirimba ariko mfite andi matsinda abirimbamo rimwe ryitwa Trinity Worship Center irindi ni ry'abanaziringira ngo abenshi bararizi nibo mbarizwa nawo. Murakoze. Uvuze ko uri umuramyi cyangwa se umuririmbyi mbese waduha ku karirimbo gato kabadukurikiranye cyangwa se abazadukurikirana bakumva ko uri umunyempano cyangwa se bakumva ko ufite impano yafashe imitima ya benshi? Iya banoro shamaja bakwiye mwagiranijwi nk'iry'abamarayika ngo nshobore guhisha imwe ryanjye nk'uko byari bikwiriye ndagushimiye y'umugambi ufitiye ubugingo bwanjye ndagushima Yesu kunzi ico niko ndavuga. Murakoze. Ngira ngo mwamwimviye umwana w'umunyempano. Navuze ngo sinamwise umwana kuko abantu bagiye bagira critique nyinshi zakuzavuga ngo namwise umwana kandi navuze ngo ni umwana w'umusore kandi koko mwabyumviye. Se iyo ndirimbo uri kuririmba ni yande? Ni umugabo bita Dudu n'umurundi. N'umurundi. Urumva
twe dutangiye kujya mu mwuka shaka ukuntu watwongeza nka kandi niyo kabara k'amasegonda nurenze nk'amasegonda nk'icumi nibura kugira ngo dukomeze. Umugisha wawe kuko utanga nta mubabarubamo unkomereza amaboko kuko nshobozwa nawe imbaraga. Nabwiye ngo uyu munsi umurozi arapfa kabisa. Nayibabwiye nayibasezeranyije. Iyo ndirimbo ari kurimba ni yande? Aimé Frank. Ni Aimé Frank. Aimé Frank usengera muri Foursquare. Yego. Ese Jackson tuteye twajya kure y'Imana yawe cyase tuteye twajya kure y'ubuhanga ufite mu kuririmba. Kuririmba wabitangiye mu gihe ubimana igihe kingana iki cyangwa se ubifitemo igihe kingana iki mu kuririmba? Kuririmba ntago ari igihe kinini cyane kuko ari igihe umuntu nyine aba ari mu kintu ariko atari yasobanukirwa talent we nyine cyangwa se atari yamenya umuhamagaro we. So nakuriye mu maguru muri korali aho nabaga mu Mutara nyine ko niho nakuriye. Mutara haganaye Karangazi. Wakure Karangazi abantu baka dutse twaje kurana bakarangazi turabasuje cyane ndabizi ko bazadukurikirana cyangwa se n'ubashoka badukurikiranye abantu bakarangazi turabasuje cyane. Uyu ni umwana wanyu nabazani wakure Karangazi abahezagire mu ndira bavuze ngo abahezagire abari mu kibanza cyakure abahezagire. So nyigikomeza nakuriye muri korali ariko nari umwana kuko iyo ukiri umwana nyine ubugenda mu by'igihiriri nyine ntabwo ubuzi ibyo urimo. So ibyo mbikuriramo ndakura ko navutse nsanga ababyeyi banje basenga bakuriye mu rusengero nyine banoza kujya mu ikanisa. So ubwo urumva no gukizwa ntabwo nakabimenya ko nyine bya bintu by'igihiriri by'abana nyine. So ndakura maze gukura nkomeza muri ibyo bintu ko n'ubuhanga sinari mbufite n'imbaga nyine bya bintu biraho bisanzwe. So hanyuma Imana za kungirira ubuntu inzana mu mujyi wa Kigali. Maze kuza mu mujyi wa Kigali urumva uburakadufatanye je mu mujyi wa Kigali. Hanyuma nakundaga nyine numvaga mfite ishaka ryo kuririmba cyane ariko nyine kubera ko nari ahantu nyine nabikorera ariko Imana za kunshira inzira. Hanyuma nibwo natangiye kujya njya gusengera Foursquare hano Kimironko. Najya gusengera Foursquare nyine nkavayo numvishe nyine nezere ko hari abaremyi benshi bayirize abaririmbyi nyine bagiye bakomeye bagiye baturuka bari baricyo. So nkagenda numva ubwo buhanga bwabo numva kuntu bafinyora kuntu nyine barimba nyine umuntu agafashwa. So ndavugana ariko se ko nanjye ndi umuririmbyi gute bino bintu nabibyaza umusaruro gute nashobora nanjye kugenda numva ubuhanga bw'abandi bantu nanjye nkaba nabo muri umuramyi. So kurimba namenye ko mfite umuhamagaro kurimba 2015 nibwo nahise njya muri korali hano mu Giporoso Remera kwa Rutesire muri Anglikani. Njya muri korali bita Out of Praise ikora mu rubyiruko baranoza. So ko bari bumvishe ko mfite tala ariko idafite iki uburyohe tarimo nyine itaregeye abayibara bavuga ngo itaregeye. So hanyuma maze kujayo ngaho nyine barangije barandera ijwi ryanjye bararitoza naje gusanga nyine nanjye ndi umuririmbyi. Utubwiye ko ngo wumvise ko ufite umuhamagaro cyangwa se wumva ko ufite impano yawe wayikoresha igakomera 15. Watangiye kujya Foursquare ninde wagwaye courage zo kujya Foursquare? Ambo kujya Foursquare rero ko hacegeye simbyibuka neza ariko njya Foursquare n'umuhungu mwene wacu wambwiye ngo ariko ngo Jackson ngo uziko hari ahantu ngo njya gutaramira nimugoroba ngo Foursquare aho handa gukumbuje habaye igitaramo nyine. Ariko ukira aho ngaho hari abantu batwandikiye cyane kuko wakunze kugaragara mu video menshi uri gusirimba. Nuko ari ibintu bidashoboka ngo nibura ngo utunyurizeho usimbuka kuri Timigeri gusa wagaragaye mu video menshi uri mu gusirimba ari Foursquare abantu nkabona bakasuta video bakatunyereza ngo uyu muhungu ngo uyu musore. Unarebye neza kuri channel ya Franco Films hasi hari video iriho wakoranye na Sande murimo muraririmba ariko gucurangira. Iriya video yarakunzwe cyane abantu niho batangiye kumbwira ngo nzongere nkugarurire ngo tubwire byinshi kubyerekeranye n'impano yawe. Ese Jackson tukira aho ngaho ku mpano yawe y'uburirimbyi wumva ufite iye mishinga wumva
ufite iyihe ntego, wumva ufite intego yo kuzandika indirimbo zawe, wumva ufite iyihe ntego muri wowe? imishinga mfite cyangwa se intego mfite, numva ko nanjye nkeneye kwaguka nkakora ibyanjye, kandi ibyanjye bikaba birimo umwuka w'Imana, kuko nafite Imana cyangwa se umwuka w'Imana, umwuka wera ngo ari unyobora, ntacyo nakwishoboza kugeraho. Ariko nanjye numva ko ntacyo nakwaguka, nakora indirimbo zanjye abantu bakaziyumva bakazikunda, mbese Imana ikatugirira neza. Niyo ntego mfite nanjye, ntabwo sinakifuza guhora nyine, nabyo ni byiza gukorana n'amagurupu nyine, ariko n'abantu bakeneye kumva ibyawe wenyine. So rero nanjye muri urwo rwego nanjye numva ko nyine gukora indirimbo zanjye, ariko usibye ko igihe kitari cyagera ko turakiga, ndacyari umunyeshuri, wenda Imana igize uko ibigenza igaca inzira nakora indirimbo zanjye. Ndumva ariyo ntego mfite. Ese Jackson, ikibura nuko ukiri umunyeshuri, nuko hari akantu twibyemo aho ngaho. Impamvu utaratangira kuririmba nuko ukiri umunyeshuri, ni ubushobozi bwabuze, ni iki? Icyambere kuko kuba uri umunyeshuri ntago byaba ari inzitizi, kuko urebye neza hano muri sinema nyarwanda ubona ko Vestina na Dorcas n'abanyeshuri bakina mu mashuri hasi, kandi urabona baririmba bagafasha imitima ya benshi. Rero nabazaga niba ari umunyeshuri bikikubereye imbogamizi cyangwa ari ubushobozi bukikubereye imbogamizi. Urakoze kumbaza gutyo. Ni ibintu bibiri. Cyambere ni kuba nyiri mu ishuri, ariko ikindi gikomeye cyane ni ubushobozi bw'amafaranga, kuko bino bintu byose dukora bisaba ubuki, bisaba amafaranga, bisaba ubushobozi. Dufite ubushobozi wa mugani w'abayumbi azavuga nta faranga nyine, udafite ubushobozi nyine urumva ni ikibazo, ariko ubushobozi buhari twakora. Ubwo noneho reka tubwire abantu badukurikiranye cyangwa se n'abazadukurikirana, muntu udukurikiranye, muntu wumva ushaka gushyigikira uyu murimo, hasi tuba twabishyizemo muri description, harimo nomero wifuza gushyigikira uyu murimo cyangwa se ari igitekerezo cyangwa inyunganizi ufite, harimo nomero hasi kugira ngo dushyigikire Jackson agere kure. Mwumvise ko nyine ari umwana w'umunyempano, sinavuze ko ari umwana, avuze ko ari umwana w'umusore afite impano yahembura imitima ya benshi, yafashe imitima ya benshi. Ese Jackson, kuri wowe ubu ngubu aho ugeze, hari indirimbo wavuga ngo izi ndazifite muri agenda yanjye, isaha n'isaha cyangwa umunota ku munota, mbonye amafaranga nazijyana muri studio? Hari indirimbo waba ufite? Yego, indirimbo zo nyango zabura ndazifite, nabaye nanditse indirimbo nk'ebyiri. Noneho dusogongezeho, ubwo urazicamo ko ari ebyiri nyine, amasegonda urashaka uko uzigabagabana nyine ku masegonda, duciremo ku masegonda make. Rimwe navuga ngo Yesu ndagukunda, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye, wankuye mu ivata y'ibyaha, ubundi umwana wawe ushimwe. Ese ushaka umaze kwandika, harabura indi utaranyibagiza, ashyiraho indi. Indi ntabwo ndayirangiza, ariko iravuga ngo avuga ngo aracyakora Yesu aracyakora ibyananiranye, mutabaze arakumva, Yesu aracyakora ibyananiranye. Ntabwo tugiye kuvuga byinshi, nta nubwo tugiye kumbwira ngo nyine yarondogore cyangwa se ngo akomeze mu ndirimbo, kuko Evangelist Jacques yigeze kutubwira ngo umwana mwenge yumvira mu rusaku. Niba nyine uri kumva fresh cyangwa uri umuntu umva message, nizere ko wumvise. Ase Jackson, nihe message cyangwa se nubuhe butumwa wahereza abantu badukurikiranye, cyangwa se abantu batari bakizwa, batari bemera ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo? Hari urubyiruko rwinshi rungana nawe cyarungana nanjye, ruri hanze, ruri mu biteye isoni, ruri mu bintu bidahesheje Imana icyubahiro. Wabagiriye ihe nama cyangwa se wabakangurira iki kuza mu rusengero? Ikintu cya mbere nababwira, kuko burya benshi abikora kuko ari ikigare, ariko bino bintu byo kuyoboka inzira y'agakiza bisaba ko umwuka w'Imana ari ukuyobora, kuko ndakeka imbaraga z'umuntu ntago zabyishoboza.
ikintu nasaba abantu bafite abantu bameze gutyo, yaba ari imiryango ikijijwe ikaba ifite abana ikaba ifite n'abana bari mu ngeso mbi nk'izo ngizo, ikintu cya mbere nabanza gusaba ababyeyi nuko bajya basengera abana babo, uko babasengera bakajya bagerageza no kubakundisha kuza mu rusengero. Wenda ku rubyiruko rungana nkatwe kumubwira ngo ajye mu rusengero umuntu w'umusore biba bigoranye, ariko umubyeyi nawe agashyira hake, kuko burya iyo uje mu rusengero nkeka ko ari ufatirwa nyine mu rusengero ugakizwa, umwuka w'Imana rigiye gusanga ugakirizwamo ukajya mu nzira ya Yesu. So ntago rero wakizwa ukiri muri izo ngeso mbi, bisaba ko utera intambwe ukajya mu ikanisa bavuga Imana, ukumva imirimo n'ibitangaza. Harimo abantu bakizwa kuko bumvishe ko Yesu ko yakoze imirimo n'ibitangaza ko yabapfiriye, harimo n'abo umwuka w'Imana akoraho akabasanga akabatsindisha akabatsinda, akavuga ati umwuka w'Imana akagutsinda, ukavuga uti ibintu ndabiretse, ndazinutswe ingeso zose nari ndimo, ibidahesha Imana icubahiro cyose. Umwuka w'Imana, umwuka wera akagutsinda, ugatsindwa ugatsindwa, ukareka izo nzira ugakizwa. So iziri kintu rero nabwira urubyiruko ruri kutwumva izi saha bari kudukurikirana, izo ngeso murimo ntago ari sawa, muveyo muze mu rusengero. Kuja mu ngeso mbi ntago ari sawa, kuko iyo ugiye mu ngeso mbi ukajya muri ubwo businzi, ukajya mu busambanyi, ukajya mu burara bwose, byanze bikunze, kuko biravuga ngo ibihembo by'umunyabyaha niki ni urupfu, kandi ngo imyaka y'umunyabyaha izatuba, ariko iyo umukiranutsi izagera gutezagwira. Yego nakoze. So ibyo bintu murimo ntago ari byiza, mwongere n'abantu bigize kujya mu rusengero, mwongere mugaruke mu nzu y'Imana. So ndumva aricyo nababwira, gukunda mu rusengero kuruta cyane uko baje mu byaha, ndumva aricyo cyabafasha. Ese Jackson, tugana ku musozo cyangwa se turi mu gusoza ikiganiro cyacu, ni izihe proje, ni izihe ngamba, ni iki wifuza, nuhe muhanzi wakumva mwaba mwifuza uvuga uti uyu muhanzi nkoranye nawe cyangwa tujyanye kuri pano cyangwa tujyanye kuri stage byashimisha umutima wanjye cyangwa byashimisha ubugingo bwanjye? Ndabizi ko azadukurikirana cyangwa se n'uri buvuge ari budukurikirane. Nuhe muhanzi wumva? Urakoze kubw'icyo kibazo. Buri muntu afite role model wiwe, afite nyine umuntu afata nk'icyitegererezo. So ngewe rero umuntu ndi buvuge wenda ntago byoroshye kumuvuga, ariko uko umutima wanjye umutekereza nuko umukunda ndamuvuga, kuko aramfasha cyane. Yitwa Israel Mbonyi. ukiri kuri Mbonyi, ubwo urahita uduhaho amasegonda y'akaririmbo ke kagufasha cyane, ukiri aho ngaho k'amasegonda kugira ngo tugane ku musozo. Avuga ngo nukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe, hari impamvu iginera guca bugufi, nkaririmba indirimbo zishimwe, wankomereje umutima ucitse intege, wumvishe gusenga mw'ijwi ryanjye. Murakoze. Ese ndabizi ko byanze bikunze iyi video Mbonyi azayumva, cyangwa niyo atayumva tuzashaka ukuntu tuyimugezaho bimugereho. Ese tukiri aho ngaho, ni ibiki Mbonyi ajya akora nka role model wawe ukumva wavuga ngo uyu muhanzi ibi bintu akora biramfasha, mu guhimba ko ibi ngibi biramfasha? Ni ibiki bintu ugenda uvuga ngo uyu ni role model wanjye? Israel Mbonyi rero aratangaje cyane, kuko ikintu cya mbere navuga, ari talented birenze uko abantu bitekereza. Afite ukuntu yandika indirimbo ze, kumva ziramena imitima y'abantu, nyine zirasatura kabisa, ugashinyara babyita gushinyara mu kiyumbe. No Israel Mbonyi ikindi navuga, ni umuntu ucishije make, atuje, nyine ntago ari nk'abandi tuzi nyine kumva ko ari hejuru ngo nyine agakomera agashanyara, agakomeye nyine kumva ko ari gitangaza. Oya, Israel Mbonyi nicyo kinamubonye, afite umwuka w'Imana muriho kabisa. Arimo ikintu cyo kwandika, arandika kabisa ko kuva indirimbo zirimo
ijambo ry'Imana. Kandi si njye njyenyine afasha, ari n'abandi bantu benshi mu gihugu afasha. So nicyo navuga, Israel Mbonyi aramfasha, indirimbo ze ndazikunda. Hari n'iyafite ngo ni icambu yambereye icambu maze nanjye ngangira uw'icambu. Naho ni nshasha sindayifata neza, ariko nayo irimo irajegeje imitima y'abantu kabisa. ngira ngo abantu mudukurikirane cyangwa muzadukurikirana mwabyumvise. Nkomeza kubabwira ko tuzajya dukomeza tubazanira abanyempano. Ese Jackson, waba gushaka cyangwa se waba yakwifuza kubonana nawe, cyangwa waba gushaka yakubona gute? Watanga nimero za telefone zawe cyangwa se ukatubwira naho utuye? Nabyo ntacyo bitwiye kutubwira aho utuye, abashaka kuzagusura nabo bakagusura. Yego murakoze. Nta muntu wanga abashyitsi, abashyitsi ni umugisha. So nuyire i Remera mu Ruturuso, aho bita mu Ruturuso. Hano i Remera? Hano i Remera. Sinzi n'abantu benshi bahazi. Bazahamenye uratanga nimero zawe. Nimero zanjye ni 0790 47 53 73. Zisubiremo bazumve neza. 0790 47 53 73. Yes. Ngira ngo mwabyumvise ko ari wa musore ufite impano, yabahaye nomero ze. Waba mushaka cyangwa se waba yifuza kumugenderera, nomero ze tutazumvishe neza cyangwa se utazikurikiranye utasoje ikiganiro, urebe muri description hasi harimo nomero zacu, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara. Jackson, reka ngushimire cyane. Wakoze cyane. Reka tukubwire ko twongera kuguhamagara ngo ugaruke, cyangwa niba bidusaba uzagaruka. Nta kibazo, ndahari kabisa. Bakunzi ba Franco Films TV, mwakoze kubana natwe. Kora subscribe ukande ku kantu kameze nk'inzogera kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibitaramo byacu tuzajya twaprodinga. Reka nkubwire ngo ugire ibihe byiza kandi Imana iguhe umugisha, naho ubutaha. Imana ibahe umugisha.